Twongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo. Turizera yuko Imana ibarinze muri ibi bihe, kandi twizeye yuko nta kintu kitagira iherezo, ariko ijambo ry'Imana niryo ryonyine ryadukomeza muri ibi bihe. Muri uyu mwanya tugiye gusangira ijambo ry'Imana, katubanze dusenge. Mana nziza, Mana ishobora byose, turagushima cyane yuko uri kumwe natwe. Turagushima cyane yuko uri kumwe natwe mu mago yacu. Turagushima cyane yuko uri kumwe natwe mu mirimo dukora. Turagushima cyane yuko wasezeranije yuko uzabana natwe mu byiza no mu bibi. Niyo mpamvu Umwami Data dusaba ngo ubane natwe, kwizera kwacu gukomezwe muri ibi bihe, kukumenya turusheho kukumenya, Umwami no kugukunda turusheho no kugukunda. Kandi Nyagasani turakomezamo no gusengera abarwayi nk'uko tubyumva hirya no hino, abenshi barwariye mu mago yabo, ariko Umwami turasaba ngo ukomezemo, ukore ibitangaza byawe. Turasengera n'abafushije, abavandimwe, inshuti, nabo Umwami Data ubakomeze, ubahe ibyiringiro byawe. Kandi turabigushimiye, kandi natwe nk'itorero rya Omega turagushima cyane yuko ukomejemo kuduha ibyiringiro muri wowe. Turabigushimiye mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen. Imana yacu ishimwe cyane. Uyu munsi turashaka ngo tuganire ku ijambo ry'Imana, nk'uko dusenga, nk'uko tumaze iminsi dusenga, nk'uko tumaze iminsi tubyumva. Hari ibihe cyangwa ibihe turimo ni ibihe bidasanzwe, ariko nk'uko duhora tubivuga, Imana ntigitungurwa n'ibiba, Imana ntigitungurwa n'ibitubaho, ahubwo ni twebwe dutungurwa. Uyu munsi rero turashaka ku nk'uko tubimenyereye muri Bible study cyangwa munsi wa gatatu, dusangira ijambo rigufi ariko ijambo ry'Imana rikadukomeza. Ijambo ry'Imana ntiri risaba umwanya murebure cyangwa iminota. Ijambo ry'Imana rifite imbaraga mu kuduhindura. Uyu munsi rero ndashaka ngo turebere hamwe muri Isaya icyo cya gatandatu umurongo wa mbere. Ravuga ngo umwaka umwami Uziya yapfuyemo, Uhoraho yamubonekeye yicaye ahirengeye cyane ku ntebe ndende ya cyami. Ishunda z'igishura cye zari zisesuye mu ngoro. Ndashaka muri aya masaha kuvugana namwe, cyangwa ijambo ry'Imana yashyize ku mutima wanjye n'iryo jambo rya mbere ku murongo wa mbere, ngo mu mwaka umwami Uziya apfuyemo, Uhoraho namuboneke. Uhoraho ya cyangwa mu yandi magambo ngo nabonekewe, mu yandi magambo asobanutse ngo mu munsi cyangwa mu mwaka Uziya yapfiriyemo nibwo nabonye Uwiteka. Ndashaka ngo tuganire muri aya magambo. Muri iki gihe Isaya ijambo ry'Imana ravuga ngo muri icyo gihe Uziya amaze gupfa yabonye Imana. Muri iki gihe turashaka ngo turebere neza amateka ya Isiraeli. Bibiliya iravuga ngo muri icyo gihe, ubwo turabireba mu bami ba kabice cya 15 umurongo wa 5, mu ngoma za kabiri 26 umurongo wa 16 na 23, bisobanura neza uko umwami Uziya yarategetse. Yari umwami ukomeye cyane, yari umwami mu gihe cye. Bagerageza kutwereka yuko no mu gihe cye igihugu cye cyateye imbere cyane, political power, influence. Ibi byose bigaragara cyane cyane no mu bihugu bikomeye cyane. Iyo umwami akomeye, ibintu byinshi nabyo birakomera. Mu gihe cya Uziya economy yari ikomeye cyane, mu gihe cya Uziya political influence yaragaragaraga, mu gihe cya Uziya ubukungu bwari bukomeye cyane. Nk'uko nabivuze, iyo umwami mwiza ategetse, bifite ingaruka ku buzima bw'abantu bagize icyo gihugu, mu ikonome, mu buzima busanzwe, mu social na influence
cyangwa mu mbaraga z'igihugu zishingiye kenshi cyane mu mwami w'igihugu kandi ibyo byose tubibona mu bihe byose mu mateka no mu bihe byacu bisanzwe ariko ijambo ry'Imana ravuga ngo muri icyo gihe Uzeya amaze gukomera amaze kugera ku rwego rushimishije igihe ijambo ry'Imana ngo arapfa apfa yishwe n'indwara ntabwo nshaka kuvuga cyane cyane icyatumye apfa cyangwa n'indwara bibiri yavuga ngo yishwe na reprose n'ibibembe ubwo rero byatewe na pride cyangwa ubwibone bwari bumugezeho amaze gukomera amaze kugaragaza ubutware bwe yibagiwe imana igihe kiragera arapfa ni muri icyo gihe rero aho abantu bari bahanze amaso umwami bari bahanze ibyagezweho bari bahanze amaso mu mbaraga cyangwa influence yabo kandi no mu buho no mu bihe by'Imana nabyo byari bihe bikomeye cyane no mu bihe bya Isaya natwe rero hari ubwo no mu buzima bwacu twabushya muri context yacu y'ibihe bimeze neza y'ibihe dutunze economy ubugwa neza security y'ubuzima bwacu nabwo mvuga umutekano wo hanze ari bihe byiza by'umuntu agenamo akumva ameze neza ariko kenshi hari ubwo twibagirwa yuko nubwo twaba dufite umudendezo ibihe biratandukana hari ibihe byo nita unexpected things ibintu biba bikatugwa gitumu n'uyu mwami rero amaze gupfa byabaye nkaho biteye abantu igitumu batari biteguye ijambo ry'Imana ryavuga ngo ako kanya Uzeya amaze gupfa nibwo Isaya ari mu rusengero nibwo yabonye Imana ubumana bwayo ntabwo bisobanura yuko ngo mbere yaho ntabwo yarazi Imana oya yarazi Imana ariko hano aravuga ngo I saw the vision of God nabonye Imana lifted up umwami amaze gupfa nibwo yatangiye no kumenya yuko Imana iri hejuru ya byose ndashaka kubwira yuko yari nka revelation yari nk'ishurirwa uyu muhanuzi yabereye igisubizo ubwoko bw'Israeli aho abantu bibazaga bati uyu mwami upfuye uyu mwami ugiye ubu bukungu yaragezeho cyangwa yatugejejeho none turabigenza dute Imana rero irabateguza ibateguza umuhanuzi ari mu rusengero amaze gupfa ngira ngo hari nka timing ako kanya ibaye ngo amaze gupfa ngo abone Imana ni nkaho Imana yabwiraga Isaiah ngo ndashaka ngo ubwire ubwoko bwanjye amaso yabo bareke kuyahanga umwami amaso yabo bareke kuyahanga ibigezweho ni nkaho kubwabwira ngo barebe bandebe nk'Imana iri above iri hejuru ya byose hari ibihe bimwe iyo umuntu atakaza ibintu agatekereza yuko ibye birangiye akenshi dutakaje ibyo dukunda akenshi dutakaje imitungo akenshi ibintu bituguyeho gitumo hari igihe cyo kurarama amaso yacu Imana ikatubwira ngo muvane amaso yanyu mu byahise muvane amaso yanyu mu byo mwagezeho kuko hari shaking mu buzima bw'umuntu abenshi upfusha umubyeyi akenshi ugapfusha umuvandimwe abenshi bakajya mu business zabo zikaba bakaruguza inga business bakaba bankrupt bagatakaza ibyabo bagatakaza ababo twese nk'uko turi nk'abanyarwanda cyangwa buri muntu wese yisanga muri iyo category at the point of a loss nta n'umushura kuvuga ngo nta na kimwe ngo nta na rimwe yigeze atakaza ikintu
abavandimwe barataha ugatakaza umubyeyi wawe ugatakaza ibyawe ugatakaza byinshi cyane aha rero imana nayo yashakaga ngo abantu bayo bahange iyo mana amaso haravuga ngo na message y'umunsi avuga the vision of God iyerekwa ry'imana iyerekwa ry'imana hagati y'amakuba iyerekwa ry'imana hagati yo gutakaza ibyawe iyerekwa ry'imana hagati yo kuvuga ngo wenda birarangiye ariko amaso yawe agakomezwa n'ubumana muri wowe the vision of God kumenya imana kwishurirwa imana hagati yako kanya imana rero yabwiraga Isaya ngo bwira abantu banje hagati yayo makuba amaso yabo bamenye yuko ndi imana idahinduka umwami aragiye nibyo yagezeho biragiye ariko ndashaka ngo bwira ubwoko bwanje ngo ntinge imana idahinduka nawe rero muri ibi bihe byacu hari business zatakaye hari abavandimwe bapfuye hari abarwayi hari shaking ntabwo ari mu Rwanda gusa n'ahantu hose ku isi hose niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo abantu banje bitirirwa izina ryanjye nibikisha bugufi bakantumbera ni nkawe Imana ivuga ngo abantu banje nibagera ku point yo kumenya ngo imana niyo yonyine gisubizo ngo nange nzumva mwijuru ni nge ngenyine aho abantu bareba ibyawe bimaze kuba completely lost imana iti rero nimumpanga amaso nange nzabatabara natwe rero muri ibi bihe ndashaka ngo the vision of God iyerekwa ry'Imana ryo kumenya yuko Imana yacu iri itano Imana ihoraho turifuza no mu bihe bigoye kuba agents abantu ibikoresho abantu bahumuriza abantu mu bihe by'amakuba guhumuriza abantu bapfushije ababo guhumuriza abantu muri ibi bihe by'ibyorezo yego tukomba kumenya yuko ibi byorezo byahanuwe Na Yesu Kristo Yesu yaravuze ngo mu bihe byanyuma hazabaho wars intambara abantu bazagambanirana abantu baza ibintu byica aravuga ati hazabaho n'ibyorezo niyo mpamvu abantu b'Imana rero natwe nubwo twisanga muri ibyo dukwiriye guhumuriza abantu kubwira abantu ngo yes ibi bintu birahari ariko we have a God we have the vision of God Tuzimana yuko iri infinite imana itagengwa nibihe imana iri tano imana idahinduka imana yuzi ubwenge imana yuzi imbaraga imana yuzi ubutabera imana yuzuye ukuri kwayo the vision of God niyo mpamvu rero torero ry'imana Isaya we yabonye physical vision ntabwo dushobora kubona imana physically now ariko tugomba kugira iyishurirwa ry'ubumana hagati y'ibi bihe ese imana tuzavuga ngo imana iri kumwe natwe gusa mu bihe byiza dukwire kumenya yuko n'imana yacu iri kumwe natwe no mu bihe bigoye ubumana bugaragara no mu bihe bibi ubumana nabwo bugaragara mu bihe byiza kanda kenshi ndashaka ngo tuvuge ngo ubumana cyane cyane mu isezerano rya kera imana yigaragarizaga mu bihe bigoye ngo ndi imana irwana intambara mu gihe cy'intambara ndi imana y'amahoro mu gihe hari conflict ninge imana gukiranuka kwanyu igihe hari icyaha ninge imana ibakiza mu gihe cy'indwara ninge imana the God of justice mu gihe hariho kurengana Murebe attributes z'Imana. Ubumana bwose mu Old Testament mu isezerano rya kera Imana yigaragarazaga mu bihe bikomeye no mu gihe cyo the point the times of need mu gihe cyo kumva ukeneye Imana mu gihe cya need nibwo Imana yigaragaje as Jehovah nk'Imana itanga igisubizo niyo mpamvu inshuti zanjye bavandimwe the revelation of God
issued what Gimana, the vision of God, no mwisezerano ryakera nkuko nabivuze yigaragarizaga mu bihe bigoye aho abantu batakambiraga Imana Imana ikigaragaza mu bihe bigoye natwe rero muri ibi bihe kuzuyemo ibyorezo indwara muri Latin America harimo another virus n'ahandi hose muzi yuko no kuvuga ngo ndi Imana ikiza byatewe nuko hari ibyorezo natwe rero tugomba kujya the revelation of God ishyirwa ry'Imana nk'Imana ikiza mwibuke mu isezerano rya kera aho abantu bari mu butayu Imana yigaragaza nk'Imana ikiza natwe rero nicyo tukeneye muri ibi bihe the vision of God tumenye yuko no mu bihe byo gutakaza ibintu Imana iri kumwe natwe niyo mpamvu dukwiriye kugira ngo twizere Imana muri circumstances zose ntabwo Imana itungurwa niyo mpamvu inshuti zanjye dukwiriye kumenya yuko kugira self-realization kumenya yuko Imana iri kumwe natwe Isaiah yagize self-realization kumenya ubutwari bw'Imana imbaraga z'Imana hanyuma yimenya ukware natwe rero inshuti zanjye bavandimwe the vision of God turifuza ishurirwa rishya ry'Imana mu buzima bwacu mwibuke tugiye kureba muri Habakuku nawe n'isezerano rya kiraba ku kiya gatatu umurongo wa mbere n'uwa kabiri Habakuku abahanuzi bahanuriraga abantu b'Imana mu bihe bigoye aho abantu bamvaga badafite ibyiringiro batazi ejo hazaza intambara ibyorezo niyo mpamvu havaga y'umuhanuzi akavuga ati muhumure mwibuke na Yeremiya aravuga ati muhumure ibyo nibwira ibyo mwibwira sibyo nibwira ngo ejo hazaza hanyu ni heza mwibuka abahanuzi ba kera bahanuraga abantu b'Imana mu bihe bigoye natwe rero turifuza ijambo ry'Imana ryihumure kubizera Imana n'abatizera Imana abatizera Imana baravuga bati turajya he abantu b'Imana rero bagomba kujya fresh vision iherekwa ry'Imana disha kumenya yuko Imana niba natwe mu bihe byiza Imana ibana natwe no mu bihe bigoye Habakuku cya gatatu murongo wa mbere no kabiri bibiri iratubwira ngo isengesho rya Habakuku yari umuhanuzi uhanuraga Isirayeli mu bihe bigoye aravuga ati ndi bujye hejuru ku munara nibaza ikimana imbwira natwe rero nk'itorero nk'abantu b'Imana tugomba kujya ku musozi w'Imana umusozi ntabwo mvuga mountain muhabura cyangwa handi hose ni ukugira ku musozi mu buzima bwacu no mu ijambo ry'Imana ukavuga uti uravuga iki Habakuku ngo maze ajye hejuru aribaza ati Imana uravuga iki natwe rero turashaka kubwira abantu b'Imana Imana iravuga iki Imana iravuga ngo ndi kumwe namwe Imana iravuga ngo mumenye mu buryo budasanzwe Imana iravuga ngo mumenye Imana mu bihe bigoye ndi Imana itagihinduka mu bihe byose Habakuku amaze gusaba Imana Imana imwereka igisubizo aravuga ati Mana ese wahembura umurimo wawe muri ibi bihe byacu aravuga ati namaze kumenya ku musozi hahandi amenya yuko ari Imana ikomeye Imana igikora ibitangaza atangira gusubiza inyuma maso aravuga ati nagiye ku musozi nkura n'Imana nagiye ku musozi mbona ihishirwa ry'Imana Imana inyereka yuko na nubu nubwo bari mu makuba muri icyo gihe cye Imana nirahinduka nawe jya ku musozi witeka nawe reba iby'Imana yakoze ako kanya amaze kureba ibitangaza amaze kwibutswa ibitangaza ara respondinga bene data yumaze guhishirwa Imana mu buzima bwawe ukishirwa Imana mu family yawe mu makuba ura respondinga haravuga ati maze kumenya Imana yuko idahinduka maze kumenya guhabwa igisubizo cy'ubwoko bwanjye arongera asenga ati none Mana maze kukumenya none Mana hembura umurimo wawe
hembura umurimo wawe. Yavugaga ati ntabwo yavuze ngo hembura umurimo wanjye. Natwe nk'itorero tugomba kugira abantu b'Imana kuba nk'aba Habakuku, turebe inyuma yacu, turebe Uwiteka, turebe ibyo yakoze n'Imana itahinduka. Haravuga ati hembura umurimo wawe mu bihe byacu. Natwe rero niryo sengesho ryacu, ntabwo tuvuga ngo hembura ibyacu, ahubwo turavuga ngo Mana hembura umurimo wawe, hembura, hembura ubusabane bwanjye nawe, hembura ubusabane bwanjye n'umuryango wanjye, hembura ibyacu mwami, hembura. Niryo sengesho ryacu. The vision of God, umaze kumenya ako kanya ukaresponda icyo ubonye, umaze kumenya icyo Uwiteka ari, uravuga uti yego Mana ndakubonye. Natwe turi mu bihe by'Imana ishaka ngo tuyibone. The vision of God fresh, kumenya Imana mu buryo budasanzwe. Mumenye yuko bene data Imana ntabwo gusa ishaka ngo tumenye Imana mu kivange cy'abantu, Imana irashaka ngo tumenye Imana mu buryo bwacu ku giti cyacu. Ntabwo ari ukuvuga ngo hembura imigisha yawe kuri njye, hembura ibyanjye. Uwiteka aravuga ati musenge nk'isengesho rya Habakuku amaze gusobanukirwa Imana. Haravuga ati Imana hembura umurimo wawe, hembura umurimo wawe. Niryo sengesho ryacu muri aya masaha. The vision of God, turifuza fresh understanding of God. Niyo mpamvu uyu munsi tureba Imana yacu ihembura ubuzima bwacu, tureba Imana idahinduka. Ngiye kurangiza, tumenye yuko Imana yacu no mu kababaro tureba Imana. The vision of God, mu gutakaza ibyacu tugira iyerekwa ry'Imana, mu byacu tureba Imana, mu bacu tureba Imana, mu byo tugambiri tureba Imana. Ntidutakaze ishirwa ry'Imana aho hantu uri. Ndibuka rimwe ubwoko bw'Israeli burimo guterwa, umwami wa Arminian aravuga ati tujye kubatera, tujye kubatera. Imana yabo ntabwo ari Imana yo mu misozi, Imana yabo ntabwo ari Imana yo mu bibaya. Ndashaka kubabwira ngo hari ibihe, hari ibihe byo dutakaza, hari ibihe ups and downs, hari ibihe by'insinzi, hari ibihe byo ups and downs, hari ibihe bya challenges. Natwe tukwiriye kumenya yuko muri ibi bihe byose ni Imana idahinduka, ya Mana yo mu bibaya, ya Mana yo mu misozi. Cyagiye tumeze neza, cyagiye tunezerwa, cyagiye turi on the top of the mountain of prosperity, niyo Mana na n'ubu ikiri kumwe natwe. Uri hagati y'ikibaya cy'urupfu, urumva unaniwe, urumva uri empty, urumva uri wenyine. Ndashaka kubabwira ngo the vision of God, gira iyogerekwa ry'Imana aho. When you are alone, niba urwaye reba Imana ku ruhande rwawe mu gitanda aho. Niba watakaje abawe, reba Imana iri ku ruhande rwawe iguhumuriza. Urimo urumva watakaje ibyawe, reba Imana, the restorer of our fortunes. Urumva umutima wawe utakiyumva, uri empty, menya yuko ya Mana yawe ari kumwe nayo. On the mountain tops, iri kumwe nawe. Nawe usenga isengesho rivuga ngo Mana ndashaka fresh understanding. Iyo uhuye n'Imana mu bihe bigoye, n'ishirwa ry'Imana riguha imbaraga. Na Paul amaze guhishurirwa Kristo Yesu kuri wa munsi, aravuga ati yewe mwami Agripa, bitewe n'uko namonye Yesu, bitewe n'uko namenye ukuri, nibyo bimpiza imbaraga.
imbaraga zawe mu makuba, imbaraga zawe mu challenges, imbaraga zawe ups and downs, imbaraga zawe zo gutakaza ibyawe, imbaraga zo kuzamuka again bishingiye mu yerekwa ryawe uzi ku mana yawe. Ujye mu cyumba cyawe wicare wenyine, ube nka Isaya n'abandi bantu b'Imana. Ntabwo uvuga ngo urashaka kureba amareka bamanuka, oya, jya mu cyumba cyawe, reka Imana kwihishure bushya, reka Kristo kwihishure bushya. Mwaba muzi yuko Yesu ashobora kukwihishura bushya, mwaba muzi yuko cyagiye intumwa zifungiranye in fear, batinya Abaroma, batinya abanyamadini mu gihe cya lockdown. Muri icyo gihe basaga nk'aho bari lockdown with fear, ngo ako kanya Yesu amenagura urukuta arabasanga. Nawe in the midst of your lockdowns, mu gihe cyacu turi muri lockdowns tutazi ejo hazaza n'ibyacu, Jesus Christ will appear again. Kadusenge. Uwiteka Mana, turagushima cyane, turifuza ishurirwa rishya kuri wowe, udukuremo akamenyero ko kureba ibyahise. Ndibuka Mwami Data, ubwoko bwa Israeli ubwo bwavaga mu butayu, wababwiye uti urwaye wese nareba hejuru ku muringa azakira. Ariko igihe kiragera abantu b'Imana bamenye bagize akamenyero kawa muringa. Imana yababwira iti rero murifuza kumenya bushya, mugire ishurirwa rishya kuri nge. Ntimuhagarare ku byahise, ntimuhagarare mu byo babigishije, ntimuhagarare mu mihango. Ndi Imana nshya, ndi Imana yigaragaza mu bushyashya. Natwe rero muri ibi bihe mami uvuganye natwe, we need a fresh vision of God. Natwe mwami utwibutse, ufata amaso yacu tukurebe bushya, ufata imiryango yacu tukubone bushya, ufata abacu tukubone bushya, ufata ibihugu byacu n'abayobozi bacu bakubone bushya. Natwe abavuga butumwa dutange Imana idahinduka ariko Imana yigaragaza mu buryo butandukanye. Mwami turabigushimiye, ubane natwe, duhumurize, udukize, udutabare, kuko uri Imana yo mu misozi no mu bibaya, uri Imana yigaragaza mu buryo butangaje. Turabigushimiye mu izina rya Yesu Kristo mwami wacu. Amen.